Mwiriwe Yesu ashimwe ko twongeye guhurira kuri cyano tuganira ku ijambo ry'Imana. Ushize twaganire ku magambo avuga ngo ukuri ni iki. Uyu munsi nkaba nifuje ko tuganira ku magambo avuga ngo umuntu wamenye ukuri. Umuntu wamenye ukuri. Umuntu wamenye ukuri abaho ate? Ese ni izihe mpinduka zishobora kugaragara ku muntu wamenye ukuri? Ese umuntu wamenye ukuri wamubwirwa n'iki? Ibyo bibazo byose turabibonera ibisubizo muri iki kiganiro. Reka dusome amagambo aboneka mu rwa kabiri rw'Abakorinto, umurongo igice cya 13, umurongo wa 8. Aravuga ngo murihangana, ndi kumva imvura itangiye kugwa, sinzi nimba iribuze kumvikana muri iki kiganiro, ariko ni ukwihangana. Mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 13, umurongo wa 8, haravuga ngo kuko ntacyo dushobora gukora ngo turwanye ukuri keretse kukurwanirira. Ngo nta kintu na kimwe dushobora gukora kugira ngo turwanye ukuri keretse kukurwanirira. Ku bantu bazi amateka ya Bibiliya, ngushishikariza nawe dukurikiye kugira ngo uzige amateka ya Bibiliya. Nimba waragize amahirwe yo kuyiga ni byiza, ariko nimba utaranayiga ni ibintu byagufasha mu buzima. Ni kimwe n'uko wakwiga amateka y'ikindi gitabo icyo ari cyo cyose, ariko noneho kwiga amateka ya Bibiliya ni akarusho, kuko uba uri kwiga amateka y'ijambo ry'Imana. Narabisobanuye ubushize uburyo Bibiliya ni ko kuri. Bibiliya ni ijambo ry'Imana, kandi ukuri again n'amategeko y'Imana. So abantu bazi amateka ya Bibiliya, Bibiliya yarwanijwe kuva kera, ariko kugeza na n'uyu munsi iracyariho. Nicyo gitabo ku isi kimaze kugurisha amakopi menshi kuruta ikindi cyose cyabayeho. So ni igitabo kandi gifite ubutunzi butagira akagero, ariko bisobanukira uwagisomye wenyine ayobowe na Mwuka Wera. Rero Bibiliya iratubwiye ngo nta kintu wakora ngo urwanye ukuri keretse kukurwanirira. Ku bantu bazi mu myaka y'umwijima, ujye muri Google ukandika ngo Dark Ages, imyaka y'umwijima Bibiliya zaranatwitswe kugira ngo Bibiliya isibangane burundu. Ariko ikikwereka ko nta kintu wakora ngo urwanye ukuri keretse kukurwanirira, nibyo wibwira kuri kukurwanya, uburi kukurwanirira. Mu gihe bishe abantu batwika za Bibiliya, nicyo gihe ijambo ry'Imana ahubwo ryahawe agaciro kuruta ibindi bihe byose, kuko abantu barenganirizwaga gusoma Bibiliya nibo bahunze. Bamwe bisangaza South Africa, abandi bisangaza New Zealand, Australia, abandi nibwo umugabane wa Amerika wavumbuwe kubera abantu bahungaga akarengane. So ijambo ry'Imana riravuze ngo nta kintu wakora ngo urwanye ukuri keretse kukurwanira. Reka dusenge. Data twese uri mu ijuru, shimwa himbazwa, icyubahiro n'ikuzo bihora ari ibyawe. Tuje imbere yawe turagusabye ngo ubwo tugiye kuganira ku ijambo ryawe, turagusabye utwoherereze Mwuka Wera abane natwe, atuyobore mu byo tuganira byose, kandi bidutere gufata icyemezo no gukura mu by'Umwuka. Mu izina rya Yesu twambaje twizeye, amen. Mbere yuko dutangira, hari amagambo nashatse ko tuganira, hari amagambo nashatse ko
mbabwira mbere yo kugira ngo wenda dukomeze na magambo yanje ku mutima mu ijoro ryo kwisabato muri iki cyumweru turangije. Umwuka yarambwiye ati niba aya ni amagambo nkimara kuyatekereza nakuyemo icyigisho gikomeye ngo niba ushaka gukura mu by'umwuka. Ibi ni ibintu nawe ngiye kukubwira, nawe ubitekerezeho kabiri. Niba ushaka gukura mu by'umwuka, ushaka kugira ngo ukure mu by'umwuka, tangira guha kuri bagenzi bawe ku by'Imana, ku ijambo ry'Imana wamenye. Nimba ushaka gukura mu by'umwuka, tangira guha kuri bagenzi bawe ku by'Imana wamenye. Ntaho bitaniye neza aya magambo. Nari ndyamye nko mu masaha 9 y'ijoro numva ijambo nkiririnje ku mutima, ndabyuka ndaryandika. Ntaho bitaniye na principe ivuga ngo utanga arusha umugisha uhabwa, iri muri Bibiliya. Narayumvise inzira yonyine ushobora gukomeza wakira umucyo utandukanye w'ijambo ry'Imana, uburyo ushobora, inzira yonyine ushobora gufata amasomo mu mutwe, inzira yonyine ushobora gutunga ibyanditswe mu gihe wahuye Satani yagutaye mu mitego yakugerageje, ukabona icyo kuvuga, ukabona icyo gusubiza. Kuko Kristo ageragezwa n'umwanzi mu butayu, yasubirishije ngo handitswe ngo. Inzira yonyine wabasha gutunga ibyanditswe mu mutima wawe nuko wafata bikeye ufite wamenye ukabiha kuri bagenzi bawe. Ntabwo twese twavukiye kugira ngo tubwirize, ariko wakwibaza ngo kuki buri muntu wese atunze Facebook, kuki buri muntu wese atunze WhatsApp, kuki buri muntu wese atunze Instagram? Ese ahubwo kubera icyo uhabwa amahirwe yo guhura na kanaka? So nubwo abantu bose batagomba kuba abapasiteri, ariko fata umwanya kuri website yawe, kuri WhatsApp yawe, usharing ijambo ry'Imana, atari ijambo kopiye ugapestinga, ijambo usomye rikagufasha, urihe kuri bagenzi bawe. Icyo gihe uzakura mu by'umwuka, uko ukomeza utanga ku by'Imana yakugiriye ubuntu kumenya mu ijambo ryayo, bizaguha gukura mu by'umwuka. Irindi jambo ryanjye ku mutima niri ngo cyakora ntabwo byose bizagenda mu mahoro, ntabwo bizakorohera. Uzahura n'abavuga ngo uri uwuhe kugira ngo utubwire aya magambo ameze atya, kuko si nawe ubu yavuze ubufasha ibintu by'Imana wamenye ukabibagezaho. Uhure n'abaguca intege ngo uri uwuhe se, wowe tuzi. Icya kabiri, uzahura n'abantu bagutega iminsi bavuge ngo ese uyu tuzi ejo azaba yabivuyemo, uyu turamuzi neza neza, bagatanga n'ingero kandi batabeshya koko, batanga ingero zawe, bavuga ibintu byinshi bakuzi ukora, bagutega iminsi, bavuga ati ejo tumuhaye iminsi ingahe azaba yabivuyemo. Ingero, ibyo bazakubwira ni byinshi biguca intege, ariko uzabashishwa byose no kwihangana. Uzabashishwa byose no gukomera kuri Kristo. Kandi rega burya umusaraba kubagize amahirwe yo kumenya umusaraba. Abana bavutse vuba bo kubera ko imisaraba isigaye ikorwa muri zahabu, hari utwo bambara mu majosi, hari utwo bakoze bakora mu maherena, utundi. Umusaraba usobanura ibintu byinshi. Burya umusaraba nibyo koko usobanura gucungurwa k'umunyabyaha kwanjye nawe, ariko
umusaraba hari n'ikindi kintu usobanura abantu bakunda kwirengagiza umusaraba usobanura kwihangana umusaraba usobanura imibabaro ikintu kigaragaza ko wamenye Kristo wa wundi wabambwe akihanganira imibabaro agaterwa icumu mu rubavu ikintu cyonyine kigaragaza ko wamenye Kristo umwe wagiye ku musaraba kambi ku ikamba ryamaho nuko wihangana wihanganira ibintu bito nk'ibyo kuko ntago bishobora kugera ku kigero nk'iki byamugezeho Petero yihanganiye kubambwa acuramye Yohana yihanganiye kuba kukirwa Patimo none se Yesu ari ku isi Yohana amaze kumuhamya ko hari undi ugiye uzaza umurusha ubutware ntago Yohana yagiye mu nzu y'imbohe kandi uwo nguwo yavuze akavuga ati sinfite n'uburenganzira bwo gufungura udushumi tw'inkweto ze Yohana nyuma y'amavesi makeya ntiyagiye muri prison agatuma kuri Yesu kandi yaramuhamije ngo n'umwana w'Imana ati ese ni wowe cyadutegereza undi yari ari kumuhamya haciyeho igihe gitoya we ni intumwa bafunze atuma kuri Yesu ati ese ni wowe none wahamyaga ibyo utazi ndakubwiye ngo Yesu mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi yaravuze ngo yagombaga Yohana gusoma kuri icyo gikombe cy'imibabaro icyo Yesu yiteguraga kugira ngo yiranguze akimareho niyo mpamvu rero ndagusabira ngo wumve yuko guhura n'ibitugerageza hano ku isi ntabwo bisobanuye ko turi abapagani kandi kumenya Kristo ntabwo ari insurance yuko utazahura na challenge oya kuko ubwami bw'Imana buruta ubutunzi bw'isi kure kure ikintu reka mvuge ikintu ntigeze mvuga kuva natangira ibi bwana ariko reka nkivuge ikintu cya mbere nakundiye ijambo ry'Imana nakundiye kumenya Kristo nuko ryampaye kunyurwa nibyo mfite nimvuga ngo kunyurwa nibyo mfite gute ijambo ry'Imana iyo urimenye wari umukene wari umutindi wari umuntu uvuga ngo ugi wakora igishoboka cyose kugira ngo ubone ubutunzi bw'isi wanakwishora mu mazi uvuga ngo ugiye guca muri za mediterane mu nyanja ya mediterane kugira ngo ugere iburayi iyo umenyije iyo uhuye na Kristo uratuza ubona kutashyira ubuzima bwawe nubwo uri umukene utashyira ubuzima bwawe mukaga kugira ngo utunge iby'isi ariko wabushyira mu kaga kugira ngo utunge ubutunzi butagira akagero bwo mu ijuru uyu munsi nahisemo ko twaganira amagambo avuga ngo umuntu maze kumenya ukuri wakwibaza uti ese mbese Imana ibwirwa n'iki ko turi mu ruhande rwayo ushobora kuba ujye ugira icyo kibazo kandi nanjye najyaga nkigira kera ukibaza uti ese mbese Imana ibwirwa n'iki ko njyewe nawe turi mu ruhande rwayo reka dusome Matayo karindwi Matayo karindwi
umufashe Bibiliya byaba byiza tukagendana. Matayo 7. Matayo 7 umurongo wa 21 haravuga ngo umuntu wese umbwira ati mwami mwami siwe uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Umuntu wese uvuga ngo mwami mwami ni Kristo wari urimo kuvuga umbwira ngo mwami mwami ubivuga siwe uzinjira mu bwami bwo mu ijuru ahubwo ukora kubera ko ngo Kristo naza ngo azazana ingororano kuziha abakoze ibishimwa n'Uwiteka ntabwo ari abavuze ko bakunda Imana na hano Kristo aravuze ngo ntago asabazamo. Kristo hano aravuze ngo ntago abavuga ko ababivuga ku munwa ntago ari bo basinjira mu bwami bw'Imana ahubwo abakora iby'Uwiteka ashaka ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana ni iki? N'amategeko y'Imana ni ijambo ry'Imana. Ikiganiro cy'ubushize ikiganiro twarangije ubushize nibwo bushake bw'Imana ubundi ikiganiro cy'ubushize nasobanuye ukuri. Ukuri nibwo bushake bw'Imana. Ukuri ni iki? N'amategeko y'Imana, ni ijambo ry'Imana, ni Yesu nyirubwite. Ni ibintu bitatu utarakibonye wasubira inyuma ukakireba. Rero ngo abagendera mu kuri abakora ibyo Uwiteka ashaka nibo bahamya yuko koko bakunda Imana. Nuko nibwo buryo bwonyine Uwiteka ashobora kutureba akamenya ko tugira gute tumukunda. Reka dusome irindi somo kandi by the way utekereje neza ibaze utunze umugore wirirwa umubwira ko umukunda uramukura kuva ari umukobwa mukeze ndagukunda ndagukunda ariko ibyo ukora ntabwo bigaragaza ko umukunda umuca inyuma. Yarakubwiye ati nkorera ubukwe waranze yarakubwiye ati ntukazajya unca inyuma umuca inyuma ukora ibi byose ubwo ibyo wirirwa umubwira ngo uramukunda koko uramukunda. Ni ibingibi rero Uwiteka ni ibingibi Kristo rero yababwiye abirirwa bavuga ati mwami mwami agaraba Uwiteka shima ahubwo Uwiteka shima abakora ibyo Uwiteka akishaka. Noneho reka dusome Abaroma 6 umurongo wa 16 Abaroma 6 umurongo wa 16 Rom 6:16 haravuga ngo ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo imbata z'ibyaha zizana ngo imbata z'ibyaha bizana urupfu cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka. Ntabwo umunwa ariwo usobanura ko ariwe Imana imenyeraho ko tuyikunda ahubwo ngo abo mwihaye kuba imbata uwo wumvira uwo wumvira niwe ugaragaza niwe imibereho yawe igaragaza ko ukunda niwe imibereho yawe igaragaza ko ukunda ngo turi imbata z'uwo ngo twumvira. Nimba ko kirari rya yari kubwira ngo ugomba kurara out hanze nawe ukabikora uri imbata y'umubiri uri imbata ya kamere. Kamere ni iki? Ngo kamere yacu ni iy'ibyaha. Najyaga mbura amahoro
nabaga muri weekend ntafite pate ngomba kujya ntabwo ngomba kumvira kamere yirari ryawe ahubwo ngomba kumvira ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rikakubera umuyobozi mu byo ukora byose ngo igihe ibitekerezo by'umuntu biri kuvuguruzanya nibyo Imana ishaka wakora iki igihe ibitekerezo byawe bivuguruzanya nibyo Imana ishaka Imana irakubwira ngo ntukore ntugakore gutyo ariko ukumva kamera yawe irarikiye ibi cyangwa ukumva umuntu aravuze ngo mujye mukora mutyo kandi wowe uzi yuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntitugakore gutyo ese uzumvira nde uzumvira Imana cyangwa uzumvira umuntu reka nkwereke rero uko umuntu wamenye ukuri yitwara reka dusome byakozwe n'intumwa 5:28 haravuga ngo umutambyi mukuru arababaza ati ntitwabihanangirije cyane urakumva ibyo umutambyi mukuru yavuze umutambyi mukuru arababaza ati ntitwabihanangirije cyane kutigisha muri rya zina iryo ni izina rya Yesu none dore mwujuje i Yerusalemu ibyo mwigisha murashaka kudushyiraho amaraso ya wa muntu rukunyumvira ibyabaye ku ntumwa igihe zatangiraga kwigisha umurimo we zatangiraga kwigisha ijambo ry'Imana ariko wibuke Danieli mu rwobo rw'intare ntago yajyanywe mu rwobo rw'intare nuko yahisemo gukurikira ibyo rubanda nyamwinshi bashaka kandi nta nubwo Imana yamutabaye kubera ko yari yahise kujyana gukora ibinyuranye n'iby'Imana ishaka ntago ari hari ubutabazi bw'Imana buzira ubutabazi bw'Imana buri gihe buza iyo wahisemo guhagarara ku mahame y'Imana ubutabazi bw'Imana buri gihe iyo ugiye kuri Abednego Mishake na Azarias bose bajugunywa mu itanura ry'umuriro ntabwo ubutabazi bw'Imana bwaje ari uko bahisemo iyo baza kunamira igishushanyo ntabwo ubutabazi bw'Imana bwari buze kuza ubutabazi bw'Imana buri gihe buboneka iyo uhisemo guhagarara mu mahame yayo iyo uhisemo guhagarara mu mahame y'Imana kugera naho wabirenganirizwa nibwo ubutabazi bw'Imana buza kandi reka wumve ibyo bavuze bari abahungu batatu baravuze ngo babwira umwami ngo niyo itadukiza ntago turi bwunamire igishushanyo ahangaha rero nabo barimo kubabwira ku murongo wa 29 ibyakozwe n'intumwa 5:29 baretse wumve noneho ibyo bavuga Petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati ibikwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu kwahumvise noneho 29 barimo kubabuza kwigisha muri rya zina Yesu ashimwe cyane none Petero aravuze ngo ibiruta nuko kubaha Imana kuruta abantu iyo uhisemo kubaha Imana kuruta abantu rero nibwo ubutabazi bw'Imana buza kuri wowe iyo ugeze mu kaga nibwo uburinzi bwayo buguma kuri wowe kuko Imana ikintu ibirinduzi cyari cyo
ibirinda ijambo ryawe yavuze kuri wowe. Kuko uzabona abantu benshi bavuga ngo ntago turi imitwe, ntago turi imirizo, turi imitwe, ntituzapfa tuzarama. Ibyo abantu bazi kubivuga neza, ariko uburinzi bw'Imana bujya ku bantu bahisemo kugendera mu mahame y'Uwiteka. Uburinzi bw'Imana buri gihe bujya ku bantu bagendera mu mahame y'Uwiteka, kuko Imana ibirinda ijambo ryayo riri muri bo. Ijambo ry'Imana riri muri wowe ni ryo Imana ibirinda kugira ngo ibyo yavuze bisohore. Ngo ni buryo ki tugaragaza ko dukunda Imana? Ni buryo ki tugaragaza ko dukunda Imana? Reka duhite reka twihuse duhite dusoma muri Yohana, muri Yohana 8, igitabo gikurikiranye n'ibyashuwe. Yohana 8:31. Ni buryo ki tugaragaza ko dukunda Imana? Haravuga ngo nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri. Ni buryo ki tugaragaza ko dukunda Imana? Yesu abwira abigishwa ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri. Yesu mu bice bibiri bikurikiranye, igice cya 14 ku murongo wa 15, ati nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Ndabyibuka ko ubushize nababwiye ko ukuri ibintu bitatu: ni ijambo ry'Imana, amategeko y'Imana, ni Kristo. Hano Kristo arababwiye ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri. Yesu mu gice cya 14 umurongo wa 15 arababwira, 14 umurongo wa 15, ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Aracyababwira ukuri. Rero umuntu ugendera mu kuri, umuntu umaze kumenya ukuri, agendera muri ibyo bintu bitatu: yubaha amategeko y'Imana, akunda Kristo, agendera mu ijambo ryayo. Niyo mpamvu Kristo yavuze abwira ngo abamwemeye ngo nimuguma mu ijambo ryanjye uzaba bigishwa banjye nyakuri. Katusome First John 2:4. Urwambere rwa Yohana 2:4. Haravuga ngo uvuga ko amuzi ntiyitondera amategeko ye ni umubeshyi. Ukuri kwa kuri ngo ukuri ntikuri muri we. Uvuga ko amuzi ntiyitondera amategeko ye, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Ukuri ntikuri muri we. Mu yandi magambo, ibyo uvuga byose ubwira umugore ngo uramukunda ukamuca inyuma, ukuri ntabwo kuri muri wowe. Uza hano kuri ku munwa wawe. Nibyo uvuga, nibyo. Kuko urimo kugira ngo uri gushuka uwo ubwira. Kuko iyaba wamukundaga ntabwo wakamuciye inyuma. None ikibazo ahantu kibereye, ubasha kubivuga ariko ntabwo ubasha kubishyira mu bikorwa. Niyo mpamvu hano ijambo rivuze ngo uvuga ko amuzi ntiyitondera amategeko y'Imana,
numubeshi ukuri ni kuri muri we ukuri ni kuri muri uwo muntu uvuga ngo aramukunda ariko ntiyitondera amategeko ye reka dusome Yohana dusome tuve muri Yohana dusome Yakobo Yakobo igice cya kabiri umurongo wa 10 Yakobo kabiri umurongo wa 10 haravuga ngo Yakobo kabiri umurongo wa 10 aravuga ngo umuntu wese witondera amategeko yose agasitara kuri rimwe aba ayacumuye yose umuntu witondera amategeko y'Imana agacumura kuri rimwe aba yacumuye yose birakomeye no muri kwa gukunda no muri kwa gukunda ko kwitondera amategeko y'Imana ntagari ukwitondera atatu ngwandi uyakandagire nuko yitondera yose ukwari nta discount ngo 10% kuvuge ngo ariko ngo wenda nakwitondera atandata heruka ari byo abantu benshi bakunda bakora ngo ariko anabanza hoya amategeko y'Imana anabanza asobanura umubano hagati yacu n'Imana amategeko atandatu yanditswe ku kindi gisate asobanura umubano hagati yacu na mugenzi wacu hari ubushakashatsi bwakozwe mu Bwongereza ubugaragaza ko ngo abantu bishimiye kuba kwitondera amategeko atandatu y'Imana aheruka ariko ane ya mbere abanza bakaba bumva nta kintu amaze ngo muri iki gihe muri iyi minsi y'imperuka ubwo ane ya mbere abanza harimo ukagira izindi mana mu maso yanjye ukavugira izina ry'Imana ubusa hakabamo ugasenga ibishushanyo hakabamo na wibuke kweza umunsi w'isabato ayo ane ngo bumva yabaho ariko reka nkwereke bitewe n'uburyo amategeko y'Imana akandagirwa ucunze neza ugashishoza aho umurongo uratubwiye ngo witondera amategeko y'Imana agasitara kuri rimwe abayishe yose bimeze nk'uko wafata ikirahuri kuko umuntu umwe yanywa ikirahuri cyuzuye poison undi akanywa ikirahuri cya juice bashyizemo akayiko kamwe ka poison n'urupfu byose n'urupfu ariko hano ijambo ry'Imana riratubwiye ngo usitara kuri rimwe abayishe yose kubera icyo ubundi urahita ushyira ubwenge kugihe utekereze ese ibi bintu ninde wabibasha urahita ubona intege nke zawe aho ziri urahita ubona ko utabibasha noneho urahita wigira inama aho kugira ngo wivumbure urahita wigira inama yo gusarendinga yo guhita uca bugufi imbere y'Uwiteka kugira ngo Kristo azakorere muri wowe agushoboze kwitondera amategeko y'Imana ibyakunaniye ubishobore bitangire gutangaza abantu uyu muntu ko tumuzi byagenze bite kugira ngo ahinduke kumbe si wowe ni Kristo uri muri wowe wahinduye ubuzima bwe bukaba utangarirwa na buri muntu wese ariko kugira ngo uhishurirwe iryo banga ni kugira ngo ubashe guhishurirwa iryo banga nuko wowe uba wakoze ibishoboka byose nk'uko abafarisayo babigenje
baritondaga ntibateruraga n'ikintu ngo bagende urugendo ku buryo babiri ibyo ya ku munsi w'isabato. Ariko Yesu araza ashaka asobanuye amategeko basanze nibyo bakiranutsemo byose ari ubushwambagara. Ageze ku itegeko rya ntugasambane yabasobanuriye ko no kureba umuntu ukamwifuza, ko bari bazi, bari bayafite amategeko Mose bayafite mu rusengero, ibisate bibiri by'amategeko biri ahera cyane mu isanduku, bayaza amategeko ngo umwana ku myaka icumi yabaga amaze kumenya ibitabo bitanu bya Moses, ku myaka cumi n'ine yabaga azi isezerano rya kera kuko ari ryo ryabagaho ryonyine, ryose barifite mu mutwe. Yesu abasobanuriye basanga kwa gukiranuka kwabo ni ibizinga gusa, kuko yaremereje noneho icyaha, noneho babona bose baracumuye, kandi niko Bibiliya ivuga ngo ko bose bacumuye. Barangije nk'aho bakwihannye kugira ngo bahite baza bavuga ati ibi bintu ninde wabibasha, kugira ngo Yesu ahite atangira gukorera muri bo, kugira ngo bahubwo batangira kumwanga. Ariko Nikodemo umwe muri bo, Nikodemo yarigiye aramwegera ati ibyo bintu bishoboka bite, umuntu yajya mu nda ya nyina kandi ari mukuru agasubira mu nda ya nyina akavuka? Yesu aramubwira ati mbyarwa ubwa kabiri. Rero natwe hano iyo tubashije gusobanukirwa ko itegeko rimwe iyo ryishe ubu yasitayeho yose, nibwo uhita uvuga uti kumbe nayandi nari nzi ko nitondeye, kumbe wapi, bishoboka se bite ku munyabyaha? Ngaho reba imyaka umaze mu itorero, njyewe nabikomojeho mu biganiro byashize, ntabwo ndi bubisubiremo. Njyewe nahoraga nibaza nkavuga kubera iki ababyeyi inshuti bakubwira ati Imana ni byose, ugasanga arimo kujya kwambaza, ari kujya gushakira ubufasha ahandi hantu hatari ku Mana? Ni ibi ngibi rero, iyo umaze gusobanukirwa ko iyo wishe rimwe ubuyishe yose uhita uba shoko, dukavuga ati kumbe kwa gukiranuka kwanjye kose ni ubusa, ni ibizinga. Nibwo rero aho kugira ngo wivumbure ube nk'abafarisayo, ube nk'ubwoko bw'abisirayeli kera, uhita aho kwivumbura ngo ubivemo cyangwa ngo ushake ibintu bigusapotinga, kubera ko nk'itegeko ry'isabato ryonyine bari bararizengurukije amategeko hafi 600 kugira ngo baririnde. Niyo mpamvu bamubonye asya batora amasaka ku isabato bakarya bakayavungurira mu ntoki, buriya ngo byari ibyaha bibiri, bamugerekagaho ibyaha bibiri, icyo gusoroma ku isabato ubwo ni ugusarura, kuyavungurira mu ntoki ni ugusya, ngo gusya ku isabato. Arababwira ati kuko iriya yose yari imihango, bafashe itegeko rimwe ry'Imana barizengurutsa, buri tegeko ryabaga rifite ibindi bintu birizengurutse. Arababwira ati niko, ntabwo mwumvise ko Dawidi yariye imitsima yo mu rusengero kandi atemerewe kuyirya? Itegeko ngo isabato yabayeho ku bw'abantu, ntabwo ari abantu babayeho ku bw'isabato. Umwana w'umuntu ni umwami w'isabato. Bishatse kuvuga iki? Kristo ni umucunguzi w'ubugingo bwawe, ariko ni n'umwami wawe. Ndetse hari ubwami ku isi wabonye, ubwami kingdom ku isi wabonye itagira amategeko. Ndetse ni gute wakwishimira kuba mu gihugu ariko ntiwitondere amategeko yacyo? Ni gute wavuga ngo uratravelinga uve muri Afurika uve mu bihugu bimwe na bimwe ujye wenda nko mu Bwongereza, ariko nimba utwaye imodoka ukavuga ngo ya njye ntago njyewe nubahiriza amategeko y'iki gihugu, kandi noneho wifuza kuba umwenegihugu w'icyo gihugu,
ariko ntiwifuza amategeko yayo kugendera ku mategeko yayo birababaje biratangaje gucungurwa na Kristo ntabwo bikuraho kumvira so iyo tubashije gusobanukirwa amategeko y'Imana ko iyo wishe muri mwubugishe yose tuhita tubona ko tutabyishoboza tukaza kuri Kristo wa wundi watubashishije ngo ni nawe utubashije kugira ngo duhindukire tuve mu isayo y'ibyaha tuba turimo kuko ngo mpagaze ku rugi ndakomanga nesaba komanga ku rugi rw'umukiranutsi hoya rero iyo kukuba iyo uhindukiye ukava muri gitsirangeso ugomba kumwegera ukamusaba kugira ngo agushoboze kwitondera amategeko ye abantu benshi bazi uko ngo ubuntu bwakuyeho amategeko y'Imana ariko ubuntu icyo nakubwira nuko ubuntu bwakomeje amategeko y'Imana bwemeza ko ari ukuri niho ubutabera bw'Uwiteka bugaragarira kuko wari warakoze ibyaha yacunguwe na Kristo kubw'ubuntu nta kiguzi dutanze Kristo yaritanze ajya ku musaraba apfira wowe nanjye kugira ngo bigende bite kugira ngo nge nawe tubone ubugingo buhoraho none ubugingo buhoraho iyo ububonye bigenda bite iyo umaze kwakirwa mu muryango w'abana b'Imana none se reka nkubaze wari utwaye imodoka ku bantu bafite imodoka umupolisi araguhagarika akwaka license arakubwira ati wa speedingaga wihutaga wari uri ku muvuduko mwinshi agiye kukwandikira fine akubwira ati kubera wenda n'urugero uri mu gihugu cy'amahanga kuko hano si iwacu arangije arakubwira ati ndakubabariye akira license yawe ari ku muvuduko wari uri muri 80 kandi ari 60 akubwiye ati ndakubabariye akira agenda iyo umupolisi akubabariye wari wa speedingaga iyo uhaye kontaki akagusubiza license ugatwara imodoka uhita wakselerating ukagendera mu muvuduko mwinshi cyangwa uhita noneho utangira kubahiriza amategeko kuko ziriya buriya n'ubuntu ziriya ni imbabazi akugiriye nibwo buntu Kristo yatugiriye ku musaraba tutabikwiriye aratubabarira amaze kutubabarira apfira ibyaha byacu atwishyurira ibyo twagombaga kwikorera ku mitwe yacu aratubabarira atugira ku musaraba ikintu cyonyine ugomba kumwishyura ni ukuba obedient kwitondera amategeko ye niyo mpamvu yavuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye reka dusome muri Matayo 6:5 igitabo kimwe mu bitabo nkunda Yohana, Matayo, Luka, Mariko, 6:5. Ngo nimusenga, nimukamere nk'indyarya. Kuko bakunda gusenga, bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Urumva igituma indyarya zisenga? Urumva igituma indyarya zisenga? Urumva igituma indyarya zisenga? Ni ikibazo nakomezaga nibaza buri gihe nakomezaga nibaza nkavuga kubera iki? Kubera iki? Umuntu aba atari umukristo kuba atari umukristo ubu noneho wasobanukiwe ko kuba wavuga ngo uyu muntu si umukristo atari ukumucira urubanza kuko bikurikije ibyo twarebye hejuru umuntu kuba
ubizi neza ko atitondera amategeko y'Imana adakunda Imana kudakunda Imana atari uko wamubaza ngo se wanga Imana ngo akubwire ngo ndayanga oya warangiza ugasanga umuntu nubwo adakunda Imana ugasanga yishimira kwitwa umukristo icyo bintu nahoraga mbyibaza nkavuga se kubera icyo umuntu ni naho yaba adasenga ugasanga ikintu cya presentation yuko ari umukristo agitsimbarayeho agitsimbarayeho ntashaka kukirekura yagitsimbarayeho aragikomeraho ibi nibyo rero Matayo 6:5 havuze impamvu isobanura ubusobanuro bw'impamvu abantu bakunda iryo zina ry'ubukristo ni iyi ngiyi iboneka ku murongo 5 ngo nimusenga nimukamera nk'indyarya ubwo ni uburyarya gushaka kwitwa umukristo utari we ngo kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe abo bose izo ndyarya zose abo bantu bose badashaka ntashaka gukizwa by'ukuri ntashaka no kubivamo abashaka ngo bamurebe at least agume kuri iryo zina ko ari umukristo ngo babarebe ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo bakubonye ibyo bintu ibyawe mbese wishyuwe wabonye ibyo wakoze ukoze barakwishyura basi nta kindi utegereje kuko wifuza kwitwa umukristo kandi udashaka kugendera mu kuri kw'ijambo ry'Imana udashaka kwitondera amategeko y'Imana no kuvuga ngo ingororano zawe wazibonye ntacyo utegereje kandi nanone burya ntukajye ugira ngo burya abantu bose batanga gutanga si umuco mubi gufasha abakene si umuco mubi ariko reka nkubwire ikintu utaruzi mu bantu bose batanga nta n'umwe utanga ibiruti byasigaranye bose batanga batanga ibiri munsi y'ibyo basigaranye niyo mpamvu Kristo yarebye umukene umupfakazi atanze amakoyini abiri abandi bashyizeho abakozi bazana ibyo bari butange baje babyikoreye ati ntwaze shyiraho abakozi bagutwaza ibintu ugiye guturira Imana areba umuntu utanze ibiceri bibiri aravuga ngo yatuye byinshi kuruta ibyabariye gusa impamvu yatanze ibiruti byo asigaranye uri kumva icyo kintu uri kumva urwo rukundo rw'Imana uri kumva aho umuntu akunda Imana akageraho yumva ashobora gushora buryo umuntu ashora amafaranga menshi ahantu azi ko hari sahabu azi ko hari ubutunzi butagira akagero yatanze ibiruta ibyo asigaranye ikintu ukwiye gutekerezaho ni buryo ki urukundo rw'Imana ni buryo ki nakunda Imana kugeraho numva kubona Imana kwitondera kuba kureka Kristo ngo ature mu buzima bwanjye ngendane nawe umunsi ku munsi byandutira gutunga iby'isi ngo ese nibyo kwizerwa ko aho benshi bagiye natwe ariho tujya nibyo kwizerwa ko aho benshi abantu benshi bagiye ariho natwe ariwo murongo natwe dufata ni ikibazo reka dusome kuva 23
umurongo wa kabiri haravuga ngo ntugakurikize benshi gukora ibyaha. Ntugakurikize iki? Benshi gukora ibyaha. Ntugakurikize benshi gukora ibyaha kandi nutangwaho umugabo ntukajye iyo benshi bagiye ngo utume baca urubanza nabi. Nutangwaho umugabo ntukajye aho benshi bagiye ngo utume baca urubanza nabi. Gukurikiza benshi ngo ibyo bakora nanjye nibyo ndi bukore ni ukwibeshya. Benshi bakora ukuri. Ukuri ni iki? Ijambo ry'Imana. Benshi bari mu kuri. Nta kibazo kuba gukora iki gufatanya nawe. Ariko tubwirwa n'iki? Tubwirwa ko mu minsi y'imperuka benshi bazaba bari mu murongo upfuye. Mu byahishuwe 13 haravuga ngo bose baramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Umubare munini uzaba uzafata ikimenyetso cy'inyamaswa. Umubare munini ntuzaba uri mu murongo upfuye. Rero ndagusaba muri iyi minsi ko wowe mu byo ukora byose ugomba gufata icyemezo kigendeye kuri Bibiliya. Kuko nikitagendera kuri Bibiliya mu bintu ukora byose uzaba nawe uzisanga mu gihe abantu bazaba bakira ikimenyetso cy'inyamaswa, uzisanga mu mubare w'abantu bakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Icyo ni ikigisho cy'undi munsi, kuko ushobora no kuba uyu munsi utazi ikimenyetso cy'inyamaswa, utazi ikimenyetso cy'Imana. Ariko uyu munsi ntabwo aribyo turi kuganiraho. Reka dusome Matayo 7 umurongo wa 13. Matayo 7 umurongo wa 13 turebe icyo bavuze ku bantu benshi. Urebye kera nkiri umusore, n'ubu ndi umusore ariko nkiri mu myaka ya 10 na uzamuka, najyaga nambara poketi. Ariko ukabutambaza ngo poketi nayikuye he? Nayibwiwe n'iki? Ninde wayinyeretse? Ntawe. Urubyiruko rero abantu twari mu myaka imwe bose barabyambaraga, nanjye nkabyambara. Mu byemezo ufata, mu byo ukora byose, ntukajye ugendera ku murongo w'abantu benshi. Nufatanya n'abantu benshi, ujye ufatanya n'abantu benshi mu gihe bakora ibintu by'ukuri. Ukuri ni iki? Ijambo ry'Imana. Ariko biragoye ko abantu benshi bagendera mu murongo w'Imana. Reka dusome Matayo 7 umurongo wa 13. Haravuga ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Abanyura muri iyo nzira ni benshi. Inzira ijyahe? Kurimbuka. Rero ngo twebwe duharanire kunyura mu irembo rifunganye, mu nzira ifunganye, ngo kuko inzira ijyana abantu kurimbuka, irembo ryayo ni rinini, ni rigari, kandi abarinyuramo ngo ni benshi. Nonese Bibiliya irabeshya? Abanyura muri iryo rembo ni benshi. Reka dusome urwambere rwa Peter 3:20, ngo ya yindi itumviraga Imana kera, ubwo kwihangana kwayo kwategerezaga mu minsi ya Nowa inkuge ikibazwa. Reka nsubiremo uyu murongo. Peter 3:20 haravuga ngo ya yindi
itumvira itumvira imana kera reka mpera ku murongo wa 19 ngo niwo yabwirishije imyuka yo mu nzu y'imbohe ya yindi itumviraga imana kera ubwo kwihangana kwayo kwategerezaga mu minsi ya Noa inkuge ikibazwa mu minsi ya Noa hakijijwe abantu bangaye mu minsi ya Noa hakijijwe umuryango wa Noa gusa mu minsi ya Sodoma ni Gomora kugira ngo wumve ko gukurikira abantu mu minsi ya Noa hakijijwe abantu umuryango wa Noa gusa mu minsi ya Sodoma ni Gomora hakijijwe Loti n'urubyaro rwe umugore we nawe yarasigaye yasohotsemo arahindukira none se mu minsi Yesu yaje ku isi aza bwa mbere kuko dutegereje Kristo kugaruka ku isi dutegereje kugaruka kwa Yesu kwa kabiri Yesu aza ku isi bwa mbere abantu benshi baramukurikiye banyuzwe n'inyigisho ze hoya niyo mpamvu rero mu byemezo ufata byo muri iyi minsi y'imperuka Bibiliya itubwiye neza ko ntukagendere kuri rubanda nyamwinshi jya ugendera ku ijambo ry'Imana icyo rivuga uba ari cyo ugira ute uba ari cyo ugira nyambere n'ibyemezo byawe byose ufata ufata ibyemezo bigendeye ku ijambo ry'Imana ngo mbese Yesu yishimira ko turutisha amategeko imigenzo y'abantu kuyarutisha ay'Imana Kristo yishimira ko niki Bibiliya ivuga ku bantu bafata amategeko y'isi amategeko y'abantu bakayarutisha ay'Imana reka dusome muri Mariko Mariko 7 igice cya 7 haravuga ngo basengera ubusa abantu bagira bate abantu bafata amategeko y'Imana bakayakandagira kubera imigenzo y'abantu ngo basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu itegeko ry'Imana murirekera gukomeza imigenzo y'abantu kandi ati musuzugura neza itegeko ry'Imana ngo muziririze imigenzo yanyu musuzugura neza itegeko ry'Imana kugira ngo mubone uko muziririza imigenzo yanyu mubone uko muziririza imigenzo yanyu ikibazo kindi kiravuga ngo mbese umukristo nyakuri azaba ari umuntu umukristo ikigisho kiravuga ngo umuntu ugendera mu kuri umuntu wamenye ukuri mbese umukristo azaba ari umuntu ukunzwe na bose muri iyi minsi y'imperuka muri iki gihe dusohoyemo dusome Mateo 24 Mathayo 24 umurongo wa 9 haravuga ngo ubwo nibwo bazabagambanira bamwumvise umukristo mu minsi y'imperuka umuntu uzashikama ku mahame ya Bibiliya ngo ubwo nibwo bazabagambanira mubabazwe ndetse bazabica
muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Reka turebe ibyayicu ya 12 umurongo wa 10 na umurongo wa 10 na umurongo wa 17 ngo ikiyoka kirakarira wa mugore kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Kristo. Urumva ko na Satani ubwe nta rukundo ntiyishimira umuntu ugendera mu nzira z'Imana. Niyo mpamvu igihe uzajya ubona hari ibintu biri kukugeraho kandi bigera no ku bandi bantu b'abapagani, ntugahangayike. Ibyo ntibikagutere guhangayika kuko dufite isezerano rivuga ngo ntabwo Imana izemera ko tugeragezwa n'ibintu biturenze imbaraga. Ibyo nibiza, ibiza byose tuba tubifite mu bushobozi kuba twahangana nabyo. Ndibuka neza ntashidikanya ntabwo ari kera cyane, nta myaka nk'itatu ishize, itatu, nta myaka ibiri ishize, ibibazo byajyaga binsakiza nkimara gutangira kubana n'umufasha wanjye. Nkagera kuri point, nkagera ku murongo mvuga nti ibi bintu by'urushako wabivamo. Maze kumenya Imana ibintu byarahindutse. Niyo mpamvu umuntu ashobora kuza akakubwira ngo mu Mana ngo ni byose, mu Mana niho ibisubizo byose biri, ariko buri gihe najya avuga gutyo ukumva iryo jambo riragufashije twita umukura kw'amaso, kuko uwo muntu uvuze ibyo bintu ngo mu Imana ni byose ashobora kugutera gushidikanya ku Mana. Nakubwiye ko hari ingero nyinshi najyaga mbona njyewe umuntu wanyigisha, umuntu wanjyanaga gusenga, umuntu wanyere excuse me, umuntu wamfashije gutera intambwe ya mbere njya mu bintu by'Imana, ugasanga niyo Mana nta yazi ni mu gicuku. So umuntu nakubwira ijambo rikagufasha akakubwira ngo Imana ni byose, nimba ufite urushako rukugoye, nimba ufite ibibazo mu muryango, umuntu akaza kuguhumuriza akakubwira ngo Imana ni byose, buryo byemera ariko mukure kwa maso. Kubera ko ni benshi nabara, mbese abunzi mu bantu njyewe nzi umubare uruta kimwe cya kabiri, naba bivugisha umunwa bitabarimo habe na gatoya, ku buryo rimwe na rimwe najyaga nshidikanya kuri iyo Mana mbitewe n'abo ngabo, kandi ibyo bavuga ari byiza ariko nareba ngasanga koko se ku Imana ari byose, kubera icyo ubufasha babushakira ahandi. Rero hano tubwiwe yuko mu byayishuwe 12, 12, 17 ngo Satani ntiyishimira umuntu ujya mu by'Imana akabihagararamo neza, biramuhangayikisha. Rero wowe nimbushaka kubaho ubuzima, nimbushaka kubaho ubuzima bw'umudendezo, jya mu by'Imana ubijyemo neza kandi witegure ko ibitero bizaza, ariko ibyo bitero byose uzabinesha. Atari uko ufite imbaraga zibinesha, ahubwo Kristo wa wundi wahisemo gushyira mu buzima bwawe niwe uzagufasha kunesha ibitero by'umwanzi. Reka dusome muri Semu igitabo ibyayishu 13 ni Semu peke umurongo wa 15 haravuga ngo umurongo wa 15 ihabwa ya nyamaswa icyo ngo ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cyicishe abatakiramya bose.
ya nyamaswa ihabwa imbaraga. Guha icyo gishushanyo ya nyamaswa ihabwa guhika igishushanyo cy'inyamaswa guhumeka. Ntabwo igishushanyo cy'inyamaswa turi bukivugeho hano. Nzakora icyigisho cyacyo. Ariko ingingo nshaka hano kugira ngo ufate ngo kivuge kandi cyicishe abatakiramya bose. Ni ukuvuga ngo mu minsi y'imperuka, muri iyi minsi dusohoyemo, akarengane ni ibiryo by'umukiranutsi. Ntabwo mvuze ko ari byo bintu azarya akanabirarira, ni ibintu kubinyuramo. Ntabwo ntuzigera utekereza ko Imana yakwanze. Guca muri ibyo byose, ntuzigera utekereza ko Imana yakwanze, ahubwo ibyo byose bizagutere kubona ko uri kumwe na Kristo, kuko ijambo ry'Imana nimba rivuzwe rigomba gusohora. Kandi rega ngo zahabu kugira ngo utestinge zahabu ko atari pirate ngo icishwa mu muriro. Kugira ngo utestinge zahabu ko atari pirate igomba guca mu muriro. Ngo ese birashoboka gukunda Imana n'isi nkuko nakomeje mbivuga? Reka dusome muri Matayo 6:24. Matayo 6:24. Birashoboka gukunda Imana n'isi. 6:24 haravuga ngo nta ukeza abami babiri, kuko yakwanga umwe agakunda undi, cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi. Ntimubasha gukorera Imana n'ubutunzi. Ni ibintu bidashoboka gukorera Imana n'ubutunzi, kuko abantu muri iyi minsi, nibyo koko, hari amatorero asenga ibishushanyo, hari amatorero yemera ibishushanyo ko bigomba kuramya, bafite bagira abatagatifu bakabagira mu bibumbano bakabikubita imbere ngo hari ibyo babafasha, bitari byo, hari ikinyoma. Hari abasenga Bikira Mariya bamufite mu gishushanyo bakamwikubita imbere, ariko abo si bo mvuga. Ndi kuvuga noneho hano ikindi, hano ikigirwamana cy'ubutunzi. Ubutunzi, ushobora gusenga ibishushanyo utigeze upfukamira ikigirwamana. Ubutunzi ni ikigirwamana ubwacyo. Gushyira ubutunzi imbere y'Imana no gusenga ibishushanyo. Hano ijambo ry'Imana riravuze ngo ntibishoboka ko wakunda Imana ugakunda n'ubutunzi icyarimwe. Hejuru twasobanuye uburyo gukunda isi atari cyo kiranga umukristo. None ubu ngubu turebe, ese noneho ubifashe byose ukabishyira ku mwanya umwe, nicyo cyakuranga? Birashoboka? Ijambo ry'Imana rivuze ko bidashoboka. Ngo nta ukeza abami babiri, kuko yakwanga umwe agakunda undi, cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi. Ntimubasha gukorera Imana n'ubutunzi. Ntimubasha gukorera Imana n'ubutunzi. Ntabwo bishoboka ko wakorera Imana n'ubutunzi. Ni byiza gukunda umuvandimwe, inshuti, ukayirutisha Imana. Mbese birashoboka? Gushoboka ko birashoboka, ahubwo ni byiza gukunda Imana ukayirutisha gukunda umuvandimwe cyangwa inshuti cyangwa umubyeyi, ukamurutisha Imana. Reka dusome muri Matayo 10.
icumi umurongo wa 37 haravuga ngo icumi 37 ukunda se cyangwa nyina kubandutisha ntaba akwiye kuba uwanjye kandi ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kubandutisha ntaba akwiye kuba uwanjye rekumva ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa ukunda nyina se kubandutisha ntaba akitwa uwanjye ibintu byose biri kuri iyi si ni ibintu biza ari nimero ya kabiri nimero ya gatatu se nta kintu na kimwe kigomba guhwana n'ijambo ry'Imana nta kintu na kimwe kigomba guhwana n'amategeko y'Imana nta kintu kigomba guhwana na Kristo mu buzima bwawe nigeze kuvuga mu biganiro byashize ngo ese umubyeyi wawe ijambo ry'Imana amategeko y'Imana avuga ngo ukunde so na nyoko ubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu witeka Imana yawe guha ese nyoko ari umuntu udasobanutse w'umusinzi uramwubaha igihe habaho amahitamo ni hamwe igihe agusaba gukora ibintu binyuranye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga kuko ijambo ry'Imana rirakubwira ngo ubahe so na nyoko so arimo kugutuma gusa ubusambanya akakubwira ati dore turi abakene jya kwiyandarika tubona amafaranga tubona ibyo kurya ubwo ni amategeko abashaka kugonganisha n'itegeko ry'Imana nubwo hari itegeko rivuga ngo ubahe so na nyoko umwuba yakuyobora mu nzira uwiteka Imana yawe mu nzira zihamanye n'ijambo ry'Imana kuko ngo twubaha Imana kuruta abantu twabisomye Petero abivuga mu byakozwe n'intumwa 5:29 twubaha Imana kuruta abantu tureba amagambo aboneka noneho muri Luka 14 umurongo wa 26 Luka 14:26 haravuga ngo umuntu uza ahondi ntiyange se na nyina umuntu uza ahondi ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be na bene se n'abashiki be ndetse n'ubugingo bwe uwo ntashobora kuba umwigishwa wanjye ijambo ry'Imana ririkiriye umuntu udashobora kwanga ibyo byose kwanga hano Bibiliya y'Ikinyarwanda ijambo ryo kwanga verbe yo kwanga gukunda ikoresha verbe ariko ahangaha ni kugira nyambere umuntu wabashije umuntu kibuka isomo tumaze gusoma mbere y'iri ryo muri Matayo 10 arebe kubyumva kugira umuntu ugira nyambere umuntu wumva atarekura ubutunzi nababwiye igitekerezo cy'umusore w'umutunzi abwirwa gukurikira Yesu akagurisha ibyo afite akabiha abakene umuntu ugira nyambere ubutunzi ababyeyi abana wahawe n'Imana ukaba utakorera Imana ukaba utagira iki ukaba ukagira ubutunzi nyambere ngo nguwo ntashobora gukurikira Kristo ntibishoboka reka dusubire muri Matayo 12 wenda byadufasha gusobanukirwa neza icyo ijambo ry'Imana rishaka kutumenyesha Matayo 12 umurongo wa 50 haravuga ngo umurongo ari nawo wa nyuma w'iki gice
aravuga ngo umuntu wese ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka niwe mwene data, niwe mushiki wanjye, niwe mama ukora ibyo data ashaka, niwe mwene data, niwe mama, niwe data. Hari ikintu njya nkunda kubwira abantu bakunda gukoresha Facebook, bakunda gukoresha na za WhatsApp. Ugasanga umuntu mwizera ibintu bitandukanye, ugasanga umuntu nago ubundi hari abavandimwe babiri, hari brother na sister babiri bonyine. Abo bavandimwe naba uwa mbere ni umuvandimwe ku maraso ku by'umubiri, uwa kabiri ni umuvandimwe muri Kristo Yesu. Reka nkubwire, nimba umuntu mudafite imyizerere imwe burya ntago ari mushiki wawe. Uretse ibi byateye ngo bro, ngo mama, ngo icyo bintu ntibinabaho, kirazira. Umuvandimwe sister brother ashobora kuba uw'amaraso, ushobora kumwita brother, ariko umuvandimwe wundi ushobora kwita brother ni umuntu imyizerere yanyu ihuye. Nimba wizera ijambo ry'Imana ntiwakaryizera, kandi kuryizera ndi kuvuga ni ibyo nahereye hejuru nsobanura kugeza aka kanya nyisobanura. Ijambo ry'Imana ari ryo muyobozi w'ibintu byawe byose. Kristo ari we ugushoboza gukora na bikeya bikugaragaraho, ubishobozwa na Kristo uri muri wowe. Ntabwo uwo muntu ashobora kuba umuvandimwe wawe nimba wizera ibi wakaba atabyizera. Uwo muntu ashobora kuba inshuti yawe, burya wabyaruta ukita umuntu inshuti yawe usanze mufite kwizera gutandukanye, ariko ntabwo bibuze ko igihe kitashobora kugera ngo abe umuvandimwe wawe. Aha ngaha ni byo Yesu avuze. Rero aravuze ngo umuntu wese ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka, niwe mwene data, niwe mushiki wanjye, niwe mama. Ntabwo nasomye, ariko ndatekereza kuko iki gitabo cyama ubu butumwa nawe nagushishikariza kubusoma, Matayo, Mariko, Luka na Yohana, n'akandi gatabo bita kugana Yesu cyangwa Step to Christ mu Cyongereza. Ibyo ni ibintu byagufasha gusobanukirwa Kristo. Iyi nkuru rero ndatekereza ntashidikanya ni igihe babwiraga Yesu ngo so na nyoko, ngo nyoko aragushaka, ngo abavandimwe bawe baragushaka na nyoko hanze. Ababwira ati ugira ute, umuntu wese ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka, niwe mwene data, niwe mushiki wanjye, niwe mama. So rero wenda kugira ngo byumvikane neza, umuvandimwe, inshuti yo yaba inshuti mu inshuti, umuvandimwe agomba kuba uw'amaraso, kubera yuko ntacyo wabihinduraho, n'umuvandimwe nyine ni umuvandimwe. Ariko undi muvandimwe agomba kuba mu by'umwuka, niho tubera abavandimwe. Nimba umuntu umwita umuvandimwe atari we, si we uri kumubeshya. Reka kumubeshya rero. Aha ngaha rero dusobanukiwe neza ko udashobora gufata Imana cyangwa ijambo ry'Imana cyangwa gukunda umubyeyi cyangwa umuvandimwe kumurutisha, cyangwa se kuri revo imwe no kumurutishaho n'ibishoboka, kuri revo ku kigero kimwe n'Imana. Wenda nasoreza aha, ariko numva nari ngifite byinshi byo kuvuga kuri iyi ngingo yo y'umuntu wahisemo kubaho ubuzima bukijijwe. Ariko reka nsoreza aha, wenda tuzakumva
uwiteka akunda kunyobora muri iyo ndi gutegura ibiganiro nkaba navuga ngo ndakora iki next singikore simba ari cyo nkora ngakora ikindi ariko bibaye byiza nshobora kuzazana igice cya kabiri kuri iyi ngingo ndagusabira ko uwiteka ya ufasha kugira ngo ijambo rye tumaze gusoma tumaze kumva rikomereze mu bugingo bwawe kandi rigutere gufata umwanzuro kugira ngo ubwo Kristo agiye kugaruka tuzishimire kumusanganira njye nawe ibyo ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu reka dusenge data wa twese uri mu ijuru shimwa himbazwa ku bw'ijambo rye tumaze kumva turagusabye ngo uri kurize mu mibereho yacu kandi duhe kuba abakristo by'ukuri